kureba nonaha icyigisho cyiza ngira ngo buri muntu wese ahagaciro. Tugiye kureba ibanga riri mu kubyuka kare kandi wikanguye. Turifashisha igitangazamakuru cyitwa Top Think ndetse n'igitabo cyitwa Think and Grow Rich cyanditswe na Napoleon Hill. Ni amagambo nagiye nsoma nibyo nakusanyije kugira ngo turebe. Buriya mu buzima busanzwe abantu benshi bumva neza yuko bitotse nta kintu bivuze. Usanga n'abahanga benshi bavuga bati kugira ngo ugire ubuzima bwiza buzira umuze nuko wasinzire nibura amasaha 8. Ese ibyo ni ukuri? Ese abantu ubundi mu muco basinzira amasaha angahe? Kandi buriye nubwo ikigisho kivuga ngo ibanga riri mu kubyuka kare, ubyuka kare bitewe n'igihe waryamiye. Abantu benshi bahitamo kuryama saa 3 bakazabyuka saa 11 saa 10 gutyo za mu gitondo. Abandi bagahitamo kuryama saa 6 bakazabyuka saa 3 cyangwa se saa 2 n'igice. Ese buriya utekereza yuko umuntu birimuze kugira akamaro ni ibihe? Nibyo tugiye kureba mu bushakashatsi nagiye nkora kugira ngo tubashe kureba neza iby'ingenzi tubasha gukuramo. Ndabizi neza yuko wowe wumva kino cyigisho hari ikintu biraza kukungura. Ikintu cya mbere, iyo wabyutse kare kandi wikanguye ikintu bimara ni ugutekereza neza, ubyukana imbaraga utekereza neza kandi ukumva ufite imbaraga zo gukora. Tuvuga kubyuka kare ni saa 11, hari n'ababyuka saa 10. Uzancungira iyo wabyutse kare ufite ibintu byo gukora. Niyo wabyutse saa 3 saa 4 ufite ibintu byo gukora, ni ryari uba ufite gutekereza neza kandi wifuza kurangiza ibyo ngibyo wateguye cyangwa se uri bukore? Nanone buriye hari abantu bagira ikibazo noneho bitewe nuko bashaka kuzinduka bagashyiramo inzogera ibakangura cyangwa se réveil. Uzancungire iyo wakangutse washyizemo réveil, n'igihe wakangutse ntayo washyizemo, ese wumva ibyiza ari ibihe? Buriya iyo wasinziriye kare kandi ukaryama utekereza yuko ufite ibintu byo gukora ejo, ubwonko buhita ubwabwo bumenya igihe uraza kugukangurira. Niyo mpamvu uzabibona neza yuko hari n'igihe ugira réveil yawe mu bwonko bwawe ugasanga buri munsi ubyuka saa 11 ukanguka saa 11 cyangwa se buri munsi ukanguka saa 10. Ntugire ngo rero nta mpamvu biba nta kintu biba bimaze. Ni byiza kubyuka kare kuko ugira intekerezo nziza. Niba abantu bakunda kubyuka kare tuzabona bafite stress mu kumunsi, ubone biyenza ku bantu. Akenshi n'umuntu udafite ibitotsi ikibikubwira ko umuntu udasinzira nabwo ubwonko bwe bwo gutekereza neza. Ni nayo mpamvu n'akantu kose gatoya umuntu bamukoreye ahita arakara agatumbuka akavuga nabi. Ngo rero kubyuka kare ni umuti ukomeye cyane w'ibibazo byinshi bitandukanye. Ikintu cya kabiri, umuntu ukunda kubyuka kare bivura stress. Umuntu waryamye mbese amasaha ahagije kandi akabyuka kare na stress agira, yumve ananiwe mu bwonko, ni wa muntu uzabona ahorana ibyishimo, ni wa muntu rwose utanga n'ibyishimo ku bandi bamuzengurutse. Niyo mpamvu rero kubyuka kare buriya ni ingenzi. Ubirebe neza iyo wikanguye ukuntu uba wumva, no mu mubiri wawe ukuntu uba wumva uguwe neza. Ako uzarebe iyo abantu bagukanguye uhita wumva umutwe ukurya, ukumva uguwe nabi, ndetse n'umunsi wose ushobora kumara nabi. Noneho n'ikindi rero gituma kibi cyo kuryamira, iyo umuntu yatinze kubyuka uzasanga nk'umuntu yabyutse saa 2 n'igice akajya agatangira mu kazi, mu gihe cyo mu masaa 3 saa 4 aba yumva naniwe akumva arashaka gukomeza yisinzirira. Nyamara wabyutse kare saa 11 saa 10 n'ebyiri se cyangwa se hagati ya saa 10 na saa 10 n'ebyiri, uzasanga ibintu byose yapanze gukora uwo munsi abikora neza kandi akabikora akabirangiza kare. Ikintu cya gatatu nanone, umuntu ubyuka kare bituma ajye acunga igihe cye, time management. Ubasha kuringaniza igihe cyawe ukavuga uti ibintu byose ngomba gukora uyu munsi ukawabiringanije neza. Byanze bikunze iyo wabyutse kare ibyo bintu urabirangiza. Hari akantu kamwe nkunda cyane nasomye muri kino gitabo. Buriya ikintu cya mbere kiza ugomba gukora mu buzima, nibura menya neza yuko kugera saa 4 mu bintu ugomba gukora nibura hari bitatu warangije kandi byinjiza, niyo cyaba ari igiceri kimwe ku munsi.
cy'ifaranga. Ibintu byose wateguye gukora ubwo by'umwihariko nk'abantu bikorera cyangwa se abantu badafite imirimo bakora, nibura tekereza ikintu wakora mu bintu upanga gukora, tekereza ikintu kishobora kubyara ifaranga buri munsi, byaba ari uyu munsi cyangwa se mu gihe kizaza. Ubwo rero yukunda kuryamira nabwo ugira umwanya wo gutekereza. Yukunda kuryamira ukabyuka utinze saa mbiri, saa mbiri n'igice, saa moya n'igice, uzasanga ibintu byinshi mu buzima wica ndetse n'ibyo utegura gukora nabwo ubikora kubera yuko ubunaniwe mu bwonko. Kuritinda kuryama ni bibi cyane. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi, hari abantu bavuga neza yuko buriya abantu babakire baryama batinze bakabyuka kare, ariko buriya usanga nabo mu masaziro yabo bakunda gukenyuka kuko baba barakoresheje ubwonko barananiwe cyane, ugasanga umunaniro wabo wikubise mu gihe cy'ubusaza bigenda nabi. Ni byiza rero yuko umuntu ahubwo ubasha kuringaniza ibintu byose ushaka gukora bibasha kukungura biguha amafaranga, ukabiringaniza muri ya masaha ya kare, noneho ukabasha kuryama kare kandi ibintu byose uteganya gukora wabikoze wanaruhutse. Icyo rero nicyo kintu kiba cyiza. Ikintu cya kare noneho, umuntu ukunda kubyuka kare byongera amahirwe yo kugira ibitotsi byiza, icyo twita sleep quality. Hari abantu baryama bakabura ibitotsi burundu, akenshi uzasanga ari ba bantu baba batakoze n'akazi kabo neza, noneho mu gihe cy'ijoro bakagira n'izindi distraction nyinshi cyane. Tuvuga wenda ukabona mukanya arimo arareba filime umwanya munini cyane, noneho akaryama nka saa sita, saa saba, saa munani ari kuri filime, noneho bigatuma gusinzira gute n'ukuntu ubwonko bunaniwe nabwo umuntu asinzira neza. Ariko uyu muntu yaryamye hakiri kare, buriya rero hari ukurusha no guteganya ibintu byawe n'izo filime ukazireba ariko utabaye imbata ya filime. Hari igihe uburyo umuntu yimenyereza kureba filime ukaba imbata ya filime. Nigeze kugira ikibazo mu buzima cyatumaga rwose numva ubuzima bwarangiye ngahungira muri filime. Filime nkayireba, ngashobora kuyireba sangahe, nkayireba kuva mu gitondo mu gihe nta kazi mfite, wenda turi mu kigo ko nari umurezi, kuva mu gitondo nka saa yine no kurya ntubimbaza ibyo kurya nkareba filime kugira ngo nagire ikindi kindi natekereza, nkazayisoza saa kumi za mu gitondo ngahibaze. Ubwo rero umunsi wose ntirirwa naniwe na filime urazireba ukumva mu maso harimo hakurya ukuntu, ariko ubwonko bukagira bukabimenyera bukamenya ngo ni ubwo buzima bwawe. Ariko igihe kimwe cyageze Imana irambohora, noneho nsubira ku murongo ndyama amasaha yagenwe nkanabyuka amasaha yagenwe kugira ngo mbashe kugira ibyo nikorera. Niyo mpamvu rero yanjye kwirinda biruta kwivuza. Umuntu usinzira kandi agakanguka kare yikanguye aba afite nanone amahirwe yo gukora akazi neza, noneho akarangiza kare ibintu byose byo kukuroraxinga byo kuruhuka akabikora, noneho akajya kuryama ibintu byose ashaka gukora yabikoze akaryama kare saa tatu, saa tatu n'igice, wenda ukabije saa yine, noneho ukagira ibyo bitotsi byiza uko njya gukanguka saa kumi, saa kumi n'imwe. Uzarebereye ibyo bintu niba bimeze gutyo ukuntu uzumva uguwe neza, kandi buriya nta kintu cyiza nko kubona ibintu byose wateguye gukora ku munsi wabikoze. Ariko by'umwihariko ibintu uzi neza yuko ukora bishaka kwinjiza igiceri cy'ifaranga uyu munsi cyangwa mu myaka iri imbere. Ikindi kintu gikurikiyeho cya gatanu, iyo wabashije kubyuka kare bituma intego yawe y'ubuzima uyigeraho kandi ukayigeraho mu gihe gikwiriye cyangwa se ukayigeraho mbere y'igihe wateganyije. Buri uzareba hari igihe uvuga uti uku kwezi ngomba kuba ndangije ibi ngibi cyangwa se uyu mwaka ugomba gushyiraho ndangije ibi ngibi, ugasanga umwaka ushize ibintu byose wateguye gukora narakimukoze. Nicyo kintu rero gituma abantu benshi bahora mu butindi cyangwa se mu bukene budashira, nuko akenshi ibintu umuntu aba ateguye gukora atajya abikora ngo abisoze. Wenda abantu bafite akazi bahenga buri kwezi ibi ngibi nshaka kubivuga ntibabyumve kubera yuko abazi neza ariko bakora batakora bari buhembwe, ariko ubwo ngubwo naba ari mu gihugu cy'u Rwanda kuko mu bihugu byanze ho uhembwa ari uko wakoze. Mu Rwanda rero ko hari igihe binagera yuko rwose utakora kandi ugahembwa nyine. Ubwo rero ahangaha iyo ubyuka kare ku bandi bantu basigaye bose, uko ubyuka kare
utegura ibintu byanze bikunze bizatuma ugera ku ntego z'ubuzima zawe zose. Ndetse n'abandi bantu bakorera ibihembo, bakorera amafaranga buri kwezi, ubasha no kugenda ukakorera akazi ukabyuka ukakora ibindi byawe ku ruhande. Uko muriya na muntu utera imbere mu gihe afite umushahara gusa. Uzasanga abantu benshi batera imbere na abantu bakorera amafaranga, none n'aya mafaranga bakorera bakayabyaza undi musaruro. Ubwo rero ukurusha kubyuka kare bikongera imbaraga, bikaguha imahirwe yo kugira ngo intego zawe z'ubuzima zose uko waziteganyije uzigereho. Ikintu cya gatandatu, nanone iyo wabyutse kare ubasha guhinduranya amasaha bigakunda. Guhinduranya amasaha no kuvuga ngo wende wari wazuti mu gitondo gukora ibindi bibindi mikwe nyuma saa sita. Birakorohera yuko noneho ushobora guhindura ibya nyuma saa sita ukabizana mu gitondo, bya mu gitondo ukabishyira nimugoroba. Wari wabona umuntu ubyuka akayoberwa ibintu ari bukore, cyangwa se na mu gitondo ukabona umuntu kuko najya arimo gusiganwa n'amasaha y'akazi wenda nk'abantu bajya gukorera abandi, umuntu akabyuka akabura umwanya wo kurya mu gitondo cyangwa se kugira akantu afata mu gitondo, akabura umwanya wo gusenga niba asenga, akabura umwanya wo kwiyitaho ku giti cye, akinjana mu kazi stress. Iyo winjanye mu kazi stress ugakora ute? Ntabwo ushobora gukora akazi neza mu gihe ufite stress. Niyo mpamvu rero igihe icyo ari cyo cyose wabyutse kare, ibintu byawe byose ugenda ubihindagura uko ushaka kugeza igihe birangije umunsi wose kandi ukumva ibintu bigenze neza. Ikintu cya karindwi nanone, kubyuka kare biguha amahirwe yo gutsinda. Gutsinda no kuvuga ngo kugera ku ntsinzi. Ibintu byose wifuza mu buzima bwawe byose ubasha kubigeraho. Ariko iyo mvuze ngo ibintu byose by'intsinzi, ikintu cyose gituma intego z'ubuzima zose wazigezeho, bishobora kuba ari amashuri ushaka kwiga, bishobora kuba ari amafaranga urimo gushakisha, bishobora kuba ari ibintu byo gufasha abantu ugenda ukora hirya no hino. Ibyo byose ubyuka kare urabitegura ukanabipanga neza bigakunda. Niyo mpamvu rero umuntu ushaka intego cyangwa se ushaka gutsinda birambye, kugera ku ntsinzi irambye y'igihe kirekire, agomba kwitoza kubyuka kare. Utabyuka kare akenshi uzasanga atinda kubyuka, noneho muri icyo gihe abyutse akahita yongera agakora ibindi bintu bituma arushaho gutakara hasi cyangwa se asubira inyuma mu ntego ze, noneho zikaba zitagerwaho. Niyo mpamvu rero shuti yanjye kwinda biruta kwivuza. Kubyuka kare bituma ugira concentration, ibintu byose ukabikorana umutima na pressure uba ufite. Ikintu cyose ugikoresha umutima ugakoresha n'ubwonko. Ariko iyo unaniwe kwite no kuba wabyutse utinze kuko waryamye utinze, nanone hari umuntu uryama utinze kandi nanone akaryama atinze. Buriya ubashe kuryama utinze ukabyuka kare, ibiryo ni byiza cyane. Ariko uzasanga umubare munini w'abantu benshi bafite ibibazo muri kino gihe, muri ino si yose uzasanga abantu batinda kubyuka kandi bakaryama batinze. Nta kintu na kimwe usanga bageraho neza mu buzima. Ubasha kubona hari ibintu wagezeho ariko nubibara neza uzasanga ibintu ugezeho urwego uri uyu munsi ntabwo ari rwo wakabaye ugeraho, kandi buri gihe cyatakaye ntabwo kijya kigaruka. Niyo mpamvu n'umuhanga umwe yavuze ngo ugiye n'amafaranga. Buriya iyo utakaje umunota umwe buri munsi, buriya mu cyumweru ni iminota irindwi, no iminota umwe ni mukeya. Buri munsi utakaje amasaha atatu cyangwa ane yuko wabyutse utinze ukanaryama utinze, noneho bigatuma n'akazi kose gapfa, ukajya ugira rotari y'amasaha ane ku munsi. Mu cyumweru ni amasaha 28, mu kwezi ubwo ni ugukuba kane, ni kangahe ubwo abantu bazi gukuba mu mutwe? 28 mu kwezi, iminsi 20, amasaha 4 mu cyumweru n'amasaha 28, wenda tugakuramo amasaha wenda 8 y'ikiruhuko, kuko abantu benshi umunsi umwe mu cyumweru ntabwo bakora, ubwo bigasigara ni 20. Ubwo mu kwezi ni amasaha 80 uba watakaje. Ubwo rero shuti yanjye, nimba udashobora kuba ari amasaha 48 watakaje, waba yabyajemo umusaruro ibintu byinshi bihambaye. Niyo mpamvu rero shuti yanjye kwinda biruta kwivuza. Aya ni amahirwe uba ari kwibuza
kuryama igihe gikwiriye ryamutinze ubyuke kare cyangwa se uryame kare ubyuke kare ariko ibintu byose wateguye gukora uwo munsi wose wabikoze ibyo nibyo byaguha amahirwe yo kugera ku ntego no kuntsinzi z'ubuzima bwawe ese hari icyo kirushaka kumbwira kuri kino kigisho wenda wanyunganira mu byo usoma cyangwa se no mu bunararibonye bwawe nyandikira muri comments niba uri mushya kuri channel kora like kandi ukomeze gukora subscribe ukore s'abonner mu gifaransa niko bivuga cyangwa se mo kimwe ukore share ukomeze usangize ibintu byigisho abantu batandukanye kugira ngo tushe gukomeza gusangira ibi byiza igicyo kwa namwe bakubona nange tohote uwimwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.